Ikanwe kaze nanone mu gikoni cya Udahogora. Uyu munsi nifuje kubasangiza uburyo bwiza bworoshye bwo gutegura ibiryo biryoshye bitwara umwanya mutoya ushobora gutegura yaba ufite nk'abashyitsi ushaka kubategurira ibintu byihuse kandi bisirimutse cyangwa se ushaka no kwirira neza bisanzwe mu rugo ushobora gutegura nk'iri funguro bitwara igihe gito cyane kuritunganya rero ni funguro ubona ko ridafite ibintu byinshi nta bintu by'uburisho n'imboga n'ibikindi bintu by'imvange na salade ku ruhande ariko twari twakoze na cake rero muri kubona ko ntangiye ndi gutunganya cake uyu n'umuhondo w'igi n'umweru w'igi nagiye ntunganya ku ruhande hanyuma nkabona kubivanga ngira ngo twarebye uko umuntu ashobora gutegura cake nziza yoroshye iryoshye ushobora gukirikaho hano muri kubona hejuru nashyizeho ahantu ushobora gukanda ku buryo ushobora kongera ukabireba uko bategura cake mu buryo bwa detaye ukabireba niba utarabashije kureba iyo video rero mu gutegurira aba bashyitsi nyine navuze nti washyiraho n'aga cake kugira ngo baze kugafata nka deseri cyane cyane ko kwikora biroroshye ntago bitwara umwanya ushobora kuba uyishyize mu ifuru mu gihe uri gutunganya ibindi bintu uri buteke murabona ko rero maze kuvanga ibyo umuntu agomba kuvanga byose kugira ngo akore cake hanyuma nkaba ngiye guhita mbishyira mu ifuru ubundi nkikomereza nkateka andi mafunguro yo kwakiriza abashyitsi dufite inyama z'inka ndakoresha akangaka ndi guhondesha ni kakantu ko mu no muhini wo muri kagasekuru gato yakamwe ko mu gikoni ariko hari nakandi kantu kaba karabugenewe bakubitisha inyama nyine kugira ngo zigende zoroha zisa nkaho igenda ikweduka inoroha inyama zikubise gutya ziroroha kumva ziraryoshye kumva ibi ni sawa cyane rero nkahita ngenda nzikata muri ubu buryo nako ndimo ndenda nk'atutuntu tumeze nk'intongo zihagaze ariko nyine ni za nyama nabanje gukubita zikagenda zisa nkaho zirambutse gusa ntago byarambuka cyane kubera ko ntakoresheje ka gakoresho kabugenewe nyine ko guhonda inyama izi nyama ziraryoha kandi bituma zitubuka nk'ubu ngubu iyi ni inusu y'inyama kandi abashyitsi ndi gutegurira n'abashyitsi bageze kuri batanu uri kumva yuko kandi udashyizemo n'abandi bantu bo mu rugo ko baba bagomba nabo kuryaho urumva ko biragutubukira ukaba ushobora kubitegura nyine no kuri bidire idakanganye rero ibi birungo nashyizemo ni cardamome nshyiramo coriander na black pepper hanyuma nshyiramo na paprika nibyo birungo nashyizemo mpitashyiramo n'umunyu n'amavuta hanyuma ndabivanga nibyo nshyize muri izi nyama mu by'ukuri ndaza kubyandika kugira ngo mubirebe usibye ko atari ngombwa ushobora no gukoresha ibyo waba usanzwe ukoresha mu gutunganya inyama abantu dukunda ibintu bitandukanye wakoresha n'ubundi ibyo wari usanzwe ukoresha rero murabona ko nahise nkurikizaho gukata ibirayi nabuze abantu benshi bakunda agafiriti ngiye gukata udufiriti tw'amakibe dukase nyine muri ubu buryo dushya vuba kandi bigahita bituma tunagaragara neza muri ibi biryo tugiye gutegura ntabwo ari byo ndi bukoreshe gusa ndaza no gukoresha n'ibitoki n'ibirayi n'ibitoki biri bube bivanze mu by'ukuri nimara kubikata rero ndahita mbishyira mu mazi kugira ngo dukuremo turiya tuntu tw'umweru two mu birayi ntabwo ari twiza hanyuma rero ukabyoza neza ugahita ubikuramo ukongera nyine ugakuramo amazi hanyuma ukabona kubishyira mu mavuta ku rundi ruhande ndahita ntangira no guteka za nyama ubona ko za firiti zirimo zagenda zishya gahoro gahoro nyuma rero nkashyira amavuta make ku ipanu nkahita nshyiramo za nyama nari namaze kumarina muri bya birungo nkagenda nyine uzigaragura gake gake ugapfundikira ntabwo zitinda gushya kubera ko kwa kundi twazikubise bituma zigenda zoroha nyuma rero za firiti murabona ko zahiye
ndeta nsikura mu mavuta mpite nkurikizaho gushyiramo ibitoki. Ikindi kandi nuko nibi birayi nibitoki ntago wakwirirwa ukoresha byinshi cyane kubera ko bagiye ukata duto cyane nabwo bita bitubuka. Ngubu nk'iki n'iki ni kiro cy'igitoki n'ikiro n'inusu cy'ibirayi. Hanyuma rero za nyama murana ko zamaze kumuka mpita nshyiramo udukaroti tukamutuzi duke kuko byasaga nk'aho byakakaye. Iyi ngiyi ni tungurusumu na tangawizi naseye inkoresha nyine mu guteka, hanyuma rero nkashyiramo gakeya, hanyuma ugakomeza nyine ugakaranga wirinda guteka ku muriro mwinshi kugira ngo bitababuka. Nta nubwo wirirwa uvuga ngo inyama zifate ibara cyane, ntago biba ari ngombwa, ziba ari inyama ziryoshye zoroshye kandi n'ubundi kuko tuba tutari bushyiremo isosi ntago bizibuza gusa neza. Hanyuma ugahita rero ushyiramo na bya birungo bindi amapoivron, ibitunguru, ugakomeza ukagaragura. Uramutse ubishatse ushobora gushyiramo n'izindi mboga wenda nka brocoli cyangwa se choufleur cyangwa se amapoivron y'imituku n'imihondo bitewe nyine n'uko waba ubibonye. Hanyuma rero kubera ko iriya panu ntago yari nini bihagije ku buryo navangiramo byose, mfata bya bindi twa turimo dukaranga nkabishyira kuri ya panu twa turimo dutekaho amafiriti, nakuyemo nyine ya mavuta, hanyuma nshyiramo sosi tomate. Ukomeza nyine ukagaragura kugeza ubwo sosi tomate nayo ihiye. Noneho waba ubona bisa nk'aho byakakaye ushobora gushyiramo utuzi dushyushye. Ntabwo ari byiza gufata ibiryo byahiye gutya ngo uhite ushyiramo amazi mabisi, gusa nyine udafite ashyushye hafi ushobora no gukoresha amabisi ukongera ukabiha umwanya kugira ngo nayo mazi nyine ashyane nabyo. Hanyuma rero wamara kubona bitagikakaye cyane ugahita ushyiramo bya birayi na bya bitoki twari twatetse ukagaragura, ibiryo byo bikaba birabonetse haza stress kwa kundi ufite abashyitsi, ukajya guteka amasombe, ukajya guteka umuceri, ukajya gukaranga amashaza, ibintu byinshi cyane bitarangira, ugasanga nyine biri kugutera stress wiriwe mu gikoni. Hanyuma rero ukabivanga ugahita izi ngizi nshyizemo ni persil, ni persil na kase nyine, hanyuma ukabivanga bikaba biratunganye, hanyuma ukabyarura nyine ku cyo wateganyije kubiserivaho. Ngira ngo murabibona ni uku nguku bishya bimeze, urabona ko birasa neza, mbese ni ibiryo byoroshye cyane bitagutwara umwanya munini, ubundi ugahita ubitegura. Ubu rero tugiye guhita dukurikizaho gutegura agasalade, mu gihe turindiriye ngo tube dutegura salade nkaba mbipfundikiye ho gatoya bino biryo kugira ngo nyine hatabitazamo umwanda bidahita bihora, ukaba ubipfundikiye ho gato. Hanyuma rero namara gupfundikira bya biryo byose ndi bukoreshe agakonkombure gusa n'utuleti, nta bindi bintu ndi bukoreshe byinshi. Vinegrete muri uka hari na video nakoze irimo ukuntu wakora urusenda, ukuntu wakora vinegrete ndetse na ya tungurusumu na tangawizi naberetse nashyizemo, hari video nakoze mbereka uko ushobora kubikora ukabibika ku buryo bitagusaba ko igihe cyose ugiye gukora ibintu wongera ukajya gutangira byose bundi bushya. Nk'iyi vinegrete nari nsanzwe inyifite ihari, ubona ko nakase concombre gusa ntashyiramo ka vinegrete, hanyuma mfata n'izi leti nawe ntashyiraho ka vinegrete, ukaba urarangije bitagusabye kwirirwa utegura ibintu byinshi byinshi cyane, ukaba ufite amafunguro meza aryoshye kandi adatwaye umwanya munini kuyategura. Ngira ngo murabibona, gusa ushobora no gukora salade ijyanye n'uko ubikunze, ntabwo ari ngombwa ngo ukore nk'uko nguko nabikoze, ariko nyine birafasha kuba ufite uburyo ushobora gutegura ibintu mu gihe gito kandi biryoshye. Ngira ngo murabibona ko bisa neza, ibiryo ntibiryoshye koko? Muzabigerageze hanyuma mumbwire uko mwasanze bimeze, nuko nguko nyine biba bisa. Nibagiwe yuko ya keke, nibagiwe ku
kwere kuko yahiye meze ariko nukungu kungira ngo muri kubibona ko nayo twayiteguye kuri umuntu ashobora kuyifata nka dessert ndabashimiye ko mwakurikiranye uko twateguye ibi biryo naho ubutaha bye bye ndabakunda.